kushogambirwa wowe uri gukomanga rundesha uri inde bomba none se muvandi uje gukora cyano ko nta rushingwe biharira none se muvandi ngo mu mutwe wa rushingwe none urashaka nkubone mu mutwe amafaranga wapi itwarira ibishimo kuko nibyo ushoboye pe aha ibyo amagambo tubireka numvita amagambo atari meza ubwo nyibwira imba sister wahari ushaka konzi ko sister wanje afitwa n'abameya cyangwa abagitifu wewe nawe umuje wambaye neza neza mu meza ngura mushobora iyi ni foto mbona cyangwa ni musaza wana sheri tita ku magambo ya musaza natwe niko yatubeye ikibasumba iturize nawe nabibonye ashobora kuba afite ikibazo cyo mu mutwe ariko bamuta mujyana kwa muganga mama nyagasani wapimye bora mu buryo ukayibona mu Rwanda ukayisanga Kongo iki gicucu ngo ndwa afite ikibazo cyo mu mutwe umbonye mo turumari binini byo kwa muganga umbananye tuza sha none sheri wanje yaje ari wamije nyuma y'urujya taraza ubu none unavuze wahita usohoka mwe nka yinjira karibu niwite ku magambo umwizinga wo gahambira kandi urongeye ariko musaza uhagabanyije ibigango ari aba mu gikari ubundi azane tubanze ukarabijonoke kuko ntabwo wana kwizera mu nzu yacu sha kuko nakuri mushiki wanjye ariko abantu murasuzugura sha urabona njye ngo ni urutuza ngafukida na ngavukida iyi kunebe papa yaguze yishyuye amafaranga ariko abanyarwanda mwabaye muto kuki ubundi baravuga ngo agasore kadakubitiwe mu rugo rw'umundi mugabo baca umugani mukeye bakavuga ngo nawe ukurutaga gukomaza kwishobora kwanza uzonje abazanga unabonye uri kuza umukora.